Reka dutangire filime yacu. Hari abantu ujya numva ngo Savimbinga, impamvu ngo tutareba ibintu by'inaha, ngo filime ni mbi. Filime ni mbi gute? Noneho hari abantu bari tayari gukosora, bakakuzanira filime z'ubwenge. Imigeri niyo mushaka, imigeri niyo mushaka. Filime yagarutse, episode ni 3. Reka dutangire nta gutinda. Previously on Hero of People. Hey! Hero of People! Hero of People! Intwari y'abaturage. Ibi ngibi twari episode ya mbere. Muzehe atabara umwana mutoya, umwana muto akagenda akamurera, amutoza na mugenzi we, mugenzi we akajya gufata ku ngufu, bikaviramo muzehe gusogotwa icyuma. Ibi ngibi twarabibonye, umwana akihorera, twarabibonye. Ariko se ubu ngubu koko murashaka iki? Izi ni incamake. Ibi ngibi ababonye episode za mbere n'abatarayireba, nagira ngo babwire mugire vuba mwihute, YouTube irahari, irahari. Musore muzehe yaramutoje nk'umuntu watabawe akiri muto, yihaye gahunda yo gutabara abandi, gahunda yo gutabara abandi. Muzehe kuko bakamuteye icyuma, burya muzehe ntiyapfuye. Ibi ngibi twarabonye muri episode ya 2. Muzehe ntiyapfuye. Bagahita bakubwira bati barakwereka burya hashize amezi 2 Uncle T baje kumusezerera mu bitaro. Ibi ngibi twarabonye babonye episode ya 2. Ariko ageze mu rugo nanone yaje gusanga umusore yarazanye undi muntu mu rugo, umukobwa yazanye mu rugo. Muzehe tarakara aravuga ati izi ninja mvira mu rugo none aha ngaha. Ariko nanone ngo amaze kugenda, yari icyo gihe wa mukobwa bareranywe Ange aramubwira ati uriya kerera ubona Uncle T ntabwo ari ikibazo, ati kubera ko umusore Scott yaragiye aramutabara, barangije bageze mu rugo basanga nyina amaze kwicwa na kanseri, abura ahandi hantu yerekeza, amuzana muri urwo rugo batangira kubana. Muzehe amaze kumva inkuru rero aravuga ati umusore wanjye nagaruke. Muzehe niwe mutoje gutabara, niwe mutabaye bwa mbere, niwe wamureze Stiga Pro. Aba ngabo ni abagiye bategura, nawe ushatse bagutegurira, ushatse bagutegurira. Noneho iyi ngiyi episode ni 3, muraza kwemera, muraza kwemera. Hashye agiye gushya, agomba gushya. Sasa nagira ngo urebe dore episode ya 3 ko dutangiye. Hari urya amashu, ararya amashu, urya amadori femba, buri umuntu kikwereka umuntu wari ushonje. Sasa hari umukobwa Nancy do undebere mwishyamba. Ibaze noneho kugira ngo ure n'inzererezi nk'iyi ngiyi, nyirirari ry'amaso y'irari, atashobora no kwigondera kumba akujyane mwishyamba. Koko buriya bujya byibura abantu bihe n'agaciro, ntimujyanye iyo mu bihuru do bashashe ibihuru. Ndebera nimba ari Adamu na Eva, Adamu na Eva ngo babaga mu mashyamba barya umudusheri igino bataragira. Harashya pe, harashya. Ndebere umusore nyabura ibintu bijya binyura, nta muhungu wambara isuti bamenye ukuntu ifungurwa bate, ariko bayigubudo ni nka babajura bajya kugukarabya, ntago umenye ukuntu igipangu do mukanya yakagomba. Oh, amuziko agira kenshi. Uno musore ubanza nawe ari pari segonde ni iminota, ni amasegonda 30 yo kuri sitati ya ni banyamushyira kuri WhatsApp. Arangije sheri y'ahantu harahiye, ishyamba bararitwitse kugira gutya. Hari uwabarebaga bumva uwabarebaga arangije, nta mpamvu yo kwisha dore imbunda zimwe ndende. Nimba ari Imana yamwohereje guhana abasambanya, avayo. Uri cyandisha, uri cyandisha. Kumenya uwo ndiwe ntacyo bikumariye, n'ubundi ugiye gupfa. Ubwo se ubivuze nkande, ubivuze nkande. Umuntu cyuma habura gatavana w'umukobwa yawe, umugabo nta mikino, umukobwa aco Nancy aco n'ubundi ni shitani sasu tori yajya kure rifata akaguru, ni shitani yanshutse ngo wa mu mashyamba. Koko umusore udashobora kwigondera n'akaroji ka make ka 5 akujyana mu mashyamba. Do umukobwa uko bakamurashe, dore umukobwa ngo aracaho, kobwa Nancy acaho, umusore yamujyanye. Arangije umukobwa uzabasuhuriza bikuzimu wa mugi. Ibaze noneho kugira ngo bakwice uri no gusambana. Ishimwe Scott gafilime nuko twakomeje tukwereka hano ku rundi ruhande umusore wacu nyiri umugeri hari umumereye nabi, nyiri icyuma hari umumereye nabi hasi cyuma, kumbe yarotaga za nzozi mbi. Nanjye nyandotaga ngo Savi ngo warose uri gusobanura agafilime, uyu nawe yirirwa mu migera atabara abantu gukumukangura. Abuduru yakoze ikosa. Asema numa icyo gapfa. Koko nk'ubu muyo. Nyako kicara imbere Imana. Ariko Vana ako gatafari imbere. ucujije nk'imineke nari nkuzaniye. Ikintu kimbabaje ni ukuntu nari nkuzaniye iseri y'imineke kugira ngo urye, noneho nagukangura ingumi bahise bamukura amenyo. Bwakeye jya guhaha uteke. Jya guhaha. Kontineri se turya iki? Mwese turya iki? Uyu mukobwa nagira ngo wibuke Anje, wa mukobwa twatangiye batubwira Anje. Anje ngo wibuke baramuzanye, bamuzana muri uru rugo. Uko bakazimuzanye muri uru rugo Anje. Clay, bwakeye jya guhaha. Nako mwihangane, Kerere, Kerere, Kerere. Turya iki? Genda ubaze Suguti icyo uteka. Mwese turarya iki? Genda ubaze Suguti ibyo turya. Muze yivugira Suguti niba isuguti hafi aho ngaho. Ah! Uyu muneke n'umwe usigaye wangu turawukinira nk'aba bandi bakinaga urusimbi ku ikanzu ya Yesu. Uyu muneke turawukinira umwe bwana Seti wayine hahiye umuneke ku hejuru y'umuneke. Sasa uretse ndebera umuneke wa venisha, umuneke rero ndagufitiye, umuneke n'uwanjye. Umukobwa nagira ngo wibuke Claire, baramubwiye bati: "We genda ubaze Sikuti icyo turya." Dore muzehe n'ubundi aba yarahaze, usanga atunzwe n'agacupa. Sikuti. Sikuti. Umva Kere. Kere. Mwonyine mbanze nkurire umuntu. Mbabarira umunota umwe nkurire umuntu. Ubwo rero reka mbikore mu buryo bwanjye niteke. Ubwo rero ngiye kwitekera igitoki. Cyo guteka igitoki, iteka ubugari. Oya basi teka ubugari. Sasa buriya igitoki abakobwa ngo bagikunda kubi. Hari igihe usanga umukobwa urumva abakomeye, ariko igitoki ngo gituma umuntu adakomera, gisigara no mu menyo. Turebe ninde watsinze undi. Njye nagutsinze. Nagutsinze. Sasa baracyakinira umuneke, barahanganira umuneke. Ni Sikuti. Reka. Wibuke yiyemeje kuva bamutabara, nawe gahunda ni ugutabara bara. Mani, mfite 50. Mfite 60. Ah, yes. Ntabwo nanganya. Ubwo nagira ngo mbwire ngo twanganye abazi ikarita, umukino w'ikarita. Ikarita zose zibara 120, 60 muba mwanganije. Igitekerezo. Urabizi turanganye. Noneho kugira ngo turebe burya umuneke, bajya mu ngumi. Mani, nakabimenye kuva kera ko nta bitekerezo bizimugira. Nari mbizi wangu kudatekereza. Urashaka ko duhangana ubu uziritse amaboko? Kanza nkwishyure. Uranyubikiri, uranyudo. Sasa ibyari imikino bivamo ubugome wangu. Uranyubikiriye arongera umugore ingumi yewe, umuradura nzuzi hasi. Ye wa muginga we, umujinya dore umugeri, nyiri umugeri Scott, nyiri umugeri barakobeje ubwo umuneke arawutsindiye. Ibintu byose bavuyemo bapfaga umuneke umwe. Tugaruka. Hakuno hari unywa akantu ke yitonze hakuno. Sasa warapu kuri bigeriye amanura amahari n'amahari. Uyu mugabo nagira ngo mumwibuke mu kanya dutangira usanga abantu mu ishyamba akabarasa, harimo umukobwa witwa Nasi barashakaguru. Nimba byararangiye gute kugira gutya mu kabari, twa tubari twa make, twa tubari twa make, mitsingi bayiguha mu kirahuri, bakubarira inama, bakubarira inama. Hano ni mu kabari, baramana raba barumana bari kubatera imibare, ba bantu baba banywa kandi barangiza ngo ntibishyura. Kazizi yaje mu kabari. Aka kabari karimo umugabo w'umwicanyi twatangiranye imbunda idasanzwe. Uno mugabo nagasanzwe aba arimo aranywamo. Kazizi. Numva uri kunuka nk'umuntu. Ngo kuri kunuka kubabwira ni umwicanyi, ahita yikubita aragenda atanishyuye. Ngenda nuka, dore umugabo yise gutumira ico ngenda nuka, anuka igikara. Dore ngenda wangu, ongeramo byeri, ongeramo byeri, imihari ikomeza gupanda, ongeramo byeri, ngenda nuka, nuka igikara. Kandi umugabo ni inzobe sha. Sasa warapu yarababaye. Ni gute umuntu w'inzobe witukuje agapfa amavuta ye kuri mukorogo agatanga amafaranga ye nuka igikara? Byo gutumira bye kuno muginga arambabaje wangu, ngenda nuka, nuka igikara ne. Sasa buriya arangije ahita akurikira ibyo biraba birarangira. Barakwereka tugaruke hakuno inaha ngaha. Sasa hakuno inaha ngaha hari uhari, hakuno inaha ngaha hari uhari umugabo. Dore kwipampa, dore umugabo kwipampa, yewe yewe yewe, yuzuye ibikoresho umugabo arambaye. Dore imbunda, yewe dore imbunda, umugabo arambaye yipampye neza cyane, wamubonye. Hakuno bitanu aba yipampye, kumbe bitanu ni bodyguard, abarinze boss. Jya ku ruhande shabi. Hakuno boss Charles promoter bugiye ku ruhande sha. Nawe wundi rero sheri afite ahangaha nyiraburyohewe hariya bitanu. Gerageza utunganye imodoka, ubwe na Peter tubane nonaha. Gereva utunganye imodoka, ubwire na Peter ko mushaka. Chéri, kandi ube clear. Oh chéri, we ntugire ikibazo, harashya. Ushaka ko tujya guhura na Peter bitunguranye? Ya, izi business zifite ukuntu zikorwa, gerageza utuze. We tuza, business zigera, gereva tugura imodoka. Ariko umugore arimo aramubwira ati hano business zifite uko zikorwa. Hakuno sasa barakwereka hano hari umugabo Jaras Promoter ari kumwe na chéri we, arimo aramubwira ati we ntugire ikibazo, hari ukuntu dukora ibintu birakorwa, nyiramuryohewe. Hakuno Se kuza ukanga umuntu, urabona ubwiza. Kuza ukanga umuntu, ingo yavuze ngo uranuka, indunuka, indunuka. Rimwe na rimwe. Rimwe na rimwe. Bifasha abantu benshi. Sha, guceceka bijya bifasha aba nkawe uzize umunwa. Uba umbwira iki umuntu ngo aranuka? Sasa dukazizi bahise bamwica. Yari umukiriya mwiza w'akabari, nuko yagiye kubera iki? Azize umunwa. Kireba ibiryo n'ibirashye ko numva nisonze. Karera, ibiryo ntibirashya. Wabyinze akanya byiza, abana byabihiye. Si ibiryo byabiye aka kanya. Bitaza gushirira. Nawe genda uconge bidashirira. Barakwerekane mu rugo, muzehe harahari mu rugo uyu nguyu. Allo? Ngo? Yego, ndakumva. Okay. Yego, yohereza, reka ngure mega ndahita nyireba. Agera vuba, shyiraho, reka ngure mega ndahita nyireba. Okay, ntaribe. Sawa sawa, nimba ari nke. Bwa nyuma na nyuma ngiye kubona ifoto ya mama. Bwa nyuma ngiye kubona ifoto ya mama. Bagiye kumwohereza ifoto muzehe, bari aho ngaho barikanga umwana bamuzanye ari muto. Akazi. Ese nzi muri uwo mwana. We maderese nkureho umwanda. Uyu mugabo ni umwicanyi, umwicanyi ruharwa, twamubonye yica abantu mu ishyamba. Kumbe tugaruka aha ngaha, Jaras Promoter ngo uwo mu modoka. Halo. Ariko ukora ibyo mvuga, n'ibyo deal yamunaniye, nk'uwo mugabo mumubitsemo ibiki? Ese deal niba yanze mumubitsemo iki? Ica umuntu. Ica umuntu, ariko ica umuntu. Ese deal yamunaniye mumubitsemo iki? Sasa ujye nyumvira umugabo uri aha ngaha, deal yanze, wowe ubitsemo umuntu aho ngaho w'inzererezi. Ukora ibyo mvuga, He? n'ibyo deal yamunaniye, nk'uwo mugabo. Uyu mugabo niba akazi kamunaniye mumwica. Ica umuntu. Ica umuntu muginga do kuri kositime ye, kuri penke ye. Penke ni ikintu yitaho cyane, penke ni ikintu yitaho cyane. Ica umuntu. Chéri, nibi. Chéri rero. Tuba dufite ibintu tuba turi ibintu. Ni bari zitugirira akamaro. Ni nabyo bitugirira akamaro byo kwica abantu koko. Ni nko gukina ubute cyangwa iki. Uyu ni umukino nk'uko ukina ubute, ugakina kwishanya. Uyu ni umukino. Barakwereka dore babwiye ngo ica umuntu, uwo babwiye ngo ica umuntu aranga, uwo bamaze kubwira. Mwibuke umugabo bamaze kubwira ati uwo mwanda muwumbwire ngo uvane mu nzira. Dore imbunda, za mbunda nziza cyane za ba sniper. Hakuno bitanu abanza kuvamo, akabanza akareba niba umutekano ari wose, akabona kuvanamo nyirabuja. Nyiraburyohe ni chéri wa sebuja, ubwo nyine ni nyirabuja. Si mubyumva rata? Murakoze kuba mubyumva, Imana ibamera umugisha. Sasa do bosi kuvamo kuri kositime ye, bosi hano wari umukungugu, kumbe sniper barabareba ku mbunda ye. Noneho wowe uze gutunganya hashye, kuko nihadashye arabanza avanamo telefone koko murakonfirima, areba ifoto. Allo? Nizere ko uyu nguyu ari we mwanda wanyu wa nyuma ngiye gukora. Niwo murimo wanyu. Hano muri urwara imibiri ihanda ikatakatamo uduce duce nyereza. Nizere ko niwo murimo wanyu wa nyuma ngiye gukora, kandi umuntu wanjye nimugire icyo mu mutwaro ndabacamo uduce. Uyu mugabo sasa bivuze ngo hari umuntu bamufite isasu ryo mu mutwe. Dore bitanu, dore bitanu, yewe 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 yewe, muramubonye bitanu, bosi bamumennye umutwe. Umugabo aravuze ngo nizere ko ari umurimo wanyu wa nyuma ngiye gukora, kandi umuntu wanjye ijya mu mutwe. Bitanu, bitanu, dore bitanu, dore bitanu, bitanagiye, bitanagiye, bitanu, bitanu, bitanu. Hise ajya kuzenguruka, hari umuntu urashe boss, umuntu yagombaga kurinda. Uhita ujya kuzenguruka inyuma, hari ayo isasu aho ryaturutse yahabonye. Amaboko hejuru. Amaboko hejuru, wishe boss. Reka nsanduze ubwo ubwonko bwawe hano hasi none. Wanga ukoze ikosa rikomeye cyane kwica boss. Hakuno uyu nguyu dore ko bamubwira ngo bagiye kumwoherereza ifoto ya nyina, ntago amuzi. Uyu mwana ari imfubyi akiri mutoya, atari yareba ifoto ya nyina. Ruhamagaye, aruhamagaye. Ngo iki? Ngo? None ahangaha iminota 2 ndabanje. Iminota 2 ndabamageza. Rumambwe byihutirwa. Umugabo ahita acaho atarebye ifoto ya nyina, ahita yirukanka atariye mu kanya n'ubugari yasongesheje adakoze musha. Acaho uyu mugabo turamuzi, nyir'umugeri ni mubi. Sasa ndagira ngo ukurikire witonze. Umusore yasize telefone, aka kantu ndagira ngo mukarebe neza ko yagasize telefone kandi baramwoherereje ifoto ya nyina, agenda atayirebye. Hari uwafashe phone muzehe yitegereje umuhungu wanjye, bivuze ngo ni umuhungu wanjye, bivuze ngo yabonye ifoto ya nyina ahita muzehe abona ko yatwitse hahiye. Indaniye tu umuhungu ni uwanjye. Hakuno barakwereka hano kumbe umugabo bari kumenyera nta mikino, bajya mu ngumi, mu migeri bitanu na warapu. Umugeri yabura gato nyagasani, yewe mugenzi bitanu na bosi we ari uwaturutse inyuma. Urabishe rero oya musore ni nyir'umugeri dushinzwe guhiga ibigwari nk'ibyica abantu. Ati wowe sasa uragenzwa ahangaha ni iki? Wowe uri nkande? Nyumvira amagambo witonze. Bitanu akimara kujya hasi ari uwaturutse inyuma. Uri cyande ngo ndinde dushinzwe guhiga ibigwari nk'ibyica abantu. Wa mwicanyi urambaza ngo nshinzwe guhiga ibigwari nkamwe kugira ngo bashyire ku ruhande. Noneho nkwereka ko uri imbwa cyane. Uzi ikosa ukoze kujugunya imbunda. Sinjya nkora ikosa ndagufite. Umugabo acane muri za korodoro mu matafari umugererura gatoya batangira guhangana. Nyir'umugeri nawe turamuzi, uyu mwicanyi nawe twamubonye. Umugeri ku ruhande, mugeri yewe ayiwe amadongo n'amatasi, yewe intoryi, amadongo n'amatasi. Umugeri ukubita amadongo n'amatasi ba wangu buretse mugabo avayo, amadongo bayamennye, amadongo dore ingumi abura gato biranga. Umugeri biranga hakuno biranga. Umugabo agurutse umugeri aruwarashe, agurutse umugeri agiye kurangiza umusore aruwarashe. Kumbe ni muzehe ndagira ngo wibuke yamaze kumenya ko yari umuhungu we. Muzehe amaze kumenya ko uyu nguyu yari umuhungu we, yahise aza yirukanka gutabara. Yararashe muzehe niwe warashe. Akoti kucyumurashe. Kumva umusore barashe nawe ni umwicanyi. Mama bamushimuse. Adresse dore naho ngaho muri telefone murebe amadresse bamushimutiye, basi muzamutabare. Kumva unamwicanyi burya yicaga abantu. Ngo burya bari bamushimuse. Kumva umusore bamaze kumurasa. Sombe muzehe ayo yahumetse akanyuma cawo gusa arababwira ati mama bamushimuse basi mumurwaneho kuko ubu tumwice. Uyu nguyu ntabwo yagira ngo bamwice, gusa muzatabaye umwana we, yamaze kumenya ko uyu mwana ari uwe. Telefone ni kuri polisi tuvugana hano, ni kuri polisi. Hari amakuru nshaka kuba, hari amakuru. Kanze mba adresse yaho bashimutiye umuntu. Reka mba adresse yaho bashimutse. Sasa uno mugabo aratabara, aragenda agatabara abantu. Nyir'umugeri we Scott nyir'umugeri, ariko nanone abagomba gukorana n'inzego z'umutekano. Ntago abagomba kugira gutya ngo ibintu bimwe byivangamo. Niba bashimuse umuntu abagomba no kubwira polisi akayimenyesha yaho bashimutiye umuntu. Reka mbohereze adresse yaho bashimutiye umuntu, abanza amenyesha abapolisi. Aba yatabaye agakora akazi ke nk'umuturage mwiza, ariko nanone kumenyesha n'inzego zibishinzwe. Ibyo biraba birarangira. Sasa urugero rw'ubukano Scott yarwaniye n'umwicanyi wari umaze kurasa umuntu. Uyu yaranyuze atora agafoto. Nyiraburyayo nzakwica we, ningufata. Yamwiciye umugabo bamurashe isasu ryo mu mutwe. Kumbe agafoto abonye nta nubwo ari akumwicaye, ahubwo nako watabaye. Ujya wumva ukuntu ibintu byivanga. Agafoto abonye nako watabaye, ntabwo abonye agafoto k'umwicanyi. Ibi ngibi roje ageze ahangaha aho umugabo we yaguye n'umubodyguard wabo bitanu yaguye, abona agafoto. Dore umujinya, nzakwica. Tugaruke hano ku rundi ruhande. Muzehe hari icyo yavumbuye. Uyu mwana ni uwe. Yabonye ifoto ya nyina itavuga ati uyu mwana ni uwanjye, umwana ni uwanjye. Ese muze ko murahindutse ku maso byagiye. Muze ko mura wahindutse ni biki bijya mberaga? Niza kuri iyo phone yawe. Niza kuri iyo phone sha. Muzehe yabonyemo ifoto yayibonye. Jimmy ni ikira wapi? Aha sinzi. Yegera hino, yegera muzehe, amwita Uncle T, yaramureze. Kumbe ni umwana, ibintu bakubwira ngo gira neza wigendere, yaguye no ku mwana wamugirira neza. Kurera umwana wawe utabizi, ibaze nawe. Muzagize gutya vana ikofi, amwereka no muri telefone, umusore areba muri telefone. Ibi mwana wanjye ntubishidikanyeho, ni ingeso. Ye Akoti. Kuti uri papa we, uri se wa Scuti, ntabwo bishoboka. Ibaze kugira ngo rero umwana, hero of people, ikintu gice cya gatatu rero umwana. None uwo mwana uvuga ati ni ukugirira umwana neza, uzasange burya yari n'umwana wawe. Yabonye ifoto ya nyina, umusaza arabyibwira. Ibaze nawe. Akoti. Gira neza wigende. None abantu bagenda bateragura amata nk'abangabo, ugasanga ntazi abana biyo bava niyo bagera. Ibaze nawe. Ntakubwira ngo none igice cya kane mutwitege ejo bundi ni vuba. Filime none ize hashya burundu. Yewe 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 yewe. Ubwo ngubwo nababwira ni yari Savimbi wanyu, ubakunda kandi ubahoza ku mutima. Genda cyahari nimugire ikibazo. Filime irahari. Wegenda ukore subscribe, asigaye ibice byose bikugereho neza cyane. Filime irahari. Numva kuba bamuga.